Kibazo chérie. Meze gute? Mereza amafaranga yanjye ahubwo. Ariko amafaranga y'iki? Amafaranga y'ituro, y'amaturo twakoranye. Amaturu y'umucanga, amaturu y'amabuye, nta maturu ki? Hashe, ntabwo wari umaze gukora inshuro eshatu zose. Nyirizina urashaka amafaranga angahe? Ese ituro twari twayibariye angahe? Ituro? Eh. Twari twayibariye se angahe? Twari twavuganye 500, ariko ubyibuke twari twavuganye amaturo atatu, wari wakoze amaturo abiri, amaturo atatu. Wa mudamu araza aratuvunira nyine. Ndashaka amafaranga yanjye, nta kibazo. Nahise ugura bara amaturu atatu, iya gatatu yatumye Chéri, nyirangira. wimvugisha byinshi. Nahise ituro twavuganye angahe? Twavuganye amafaranga 500. Ubwo se ituro eshatu nangahe? Chéri, se urumva atari icyatanu? Nahise ubwo mwana iya gatatu narayirangije. Ah chéri, ubu ni kuzi ko nta kintu dupfa muri amafaranga yanjye. Ariko agiye Ituro murananse. eshatu ubwo ni icyatanu. Ubundi se kuba unyishyuza uburyoherwa, njye ntaryoherwa? Ah, njye ndashaka amafaranga yanjye. Si Kumva. wahamagaye iwawe na ziriya mbwakazi z'abagore zikanshyira agasuzuguro, zikankubita, abonye ukuntu zampinduye. None urimo urambwira gutyo ngo twese turaryoherwa. Njye nta na kimwe nigeze numva, kuko niba wari ubabaye wampamagaye iwawe. Rero nkwereke, nkurikije ko nasanze uri Mukagatare, fata aya ngaya. Mukagatare? Mukagatare. Aya mafaranga ni menshi. Uriyobewe se? Chéri, none se ni aya ngaya imaye? Ni aya ngaya, ajyana ayo ngayo. Aka chéri, ufite n'udufume twiza burya. Bye, kandi ndiyishyuye, bye. Uriyishyuye bandaya we. Siki.